umusaza ufite imyaka 63 w'umuherwe bamubajije uburyo yabaye umwe mu baherwe ku isi bamubaza icyo yakoze dore uko yasubije yagize ati hari amahame nihaye ngomba kugenderaho mpaka ngeze ku nzozi zanjye ayo mahame ni umunani nagendeyeho kugira ngo ngere ku butunzi mfite muri aka kanya mbe ndi umwe mu baherwe bakomeye ku isi reka mbabwira akantu kamwe ubu ngubu ntago nibayeho mpangayitse ngo ndabaho gute yewe si mpangayitse ko n'ubuvivi bwanjye buzibaza uburyo buzabaho kuko narakoze ndakora nkoresha icyuya cyanjye ubu muri aka kanya ubuvivi bwanjye nta kibazo ufite bwo kuzabaho cyangwa se kuzagira imibereho itari myiza amahame nagendeyeho rero n'umunani ihame rya mbere nagendeyeho rigira riti niba uvuka mu muryango ukennye cyangwa se niba utavuka mu muryango ukize umuryango ukize ugomba guturuka kuri wowe nimba waravutse mu bakene ayo mahirwe yo kuba wavukira mu bakire ntayo ufite ariko urubyaro ruzaguturukaho rufite amahirwe yo kuzavukira mu muryango ukize ibyo rero nta kindi bigusaba n'ugukora kugira ngo niba waravukiye mu rugo rw'abakene wowe umuryango uzaguturukaho uzavukire mu rugo rukize iryo hame rivuga ngo niba utavuka mu muryango ukize umuryango ukize ugomba guturuka kuri wowe ihame rya kabiri rigira riti shaka umuntu umwe mukundana mubane mugire umuryango aba ari ufokasingaho gusa ibyo bizagufasha kugera ku nzozi zawe n'uwo mubana azagufasha kugera ku nzozi zawe ihame rya gatatu rigira riti ntabwo uzigera uvugwa nabi n'umuntu ukurenzeho iteka kuko umuntu ukurenzeho ntiyabona n'umwanya w'amatiku uzavugwa n'umuntu urenzeho ntuzamuteho umwanya ahubwo uzakomeza ukore cyane ihame rya kane rigira riti uyu munsi wawe umutsinzi ejo ukaba umuhombye cyangwa se umutsinzi n'uhomba akongera agahaguruka akagerageza muri make ntabwo ushobora kugera ku ntsinzi utahuye n'igihombo ihame rya gatanu rigira riti abantu bararakara iyo wanze ko bagukoresha mu nyungu zabo ihame rya gatatu rigira riti ntuzigere werekana ibyo wagezeho cyangwa se ngo posting ubugoryi n'udukomedi mbese ntushyireho ibyo uteganya gukora cyangwa se insinzi yawe bizatuma batekereza ko nta ejo hazaza ufite abantu banga umuntu utera imbere ihamwe rya karindwi rigira riti iyo ubaye umunebwe ubutesheje agaciro abakugiriye icyizere ihame rya munani rigira riti fata amezi atandatu ukora cyane wihe icyo ugomba gukora muri ayo mezi atandatu ndakurahiriye uzakigeraho si ngombwa amezi atandatu fata umwanya uvuge ati iki kintu ngomba kugikora muri iki gihe runaka ugihe umutima ugihe umwanya ugishyire mu ntumbero zawe za buri munsi icyo kintu uzakigeraho ikindi kandi kwitwara neza byahindura ubuzima bwawe iteka ryose ayo niyo mahame uyu musaza w'umuherwe w'umunyabiliyoneri yagendeyeho mpaka ageze ku nzozi ze nawe hari icyo zahindura mu buzima bwawe cyangwa nawe hari icyo wakigira kuri aya mahame kandi nawe ukagira ikigeraho wera Josephine Padejo niwe mubana umunsi ku munsi